Ndabaramukije mwese mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, abakunzi ba radio na televiziyo atakwihana nta juru. Uyu ni wa mwanya wo gukurikirana ikiganiro igihe cyo kubohoka, ikiganiro mushikirizwa na jyewe nyine Pasteur Gatore Fabrice. Ndashimiye Imana cyane impaye uyu mwanya, yongeye kunyongera uyu mwanya. Naryamye biremera, ndabyuka biremera, bituma Imana ishoboza kugera muri ino studio twagabiwe n'Imana yacu, kugira ngo uheza kibone ijambo ry'Imana bice muri kino kiganiro, kugira ngo utore igitangaza cyawe bice muri kino kiganiro, kugira ngo Imana yubake imitima yasambutse biciye muri kino kiganiro. Nje kubwira ngo ni igihe cyabo cyo kubohoka. Satani yavyama cyangwa yavyemera, ndaje guhamya ngo ni igihe cyabo cyo kubohoka. Satani aho yabonye ibyawe, Imana yarabonye, niyo mpamvu yashyizeho kino kiganiro. Satani aho yabohoye ibyawe, Imana yarabonye, niyo mpamvu yashyizeho uyu munsi. Wagira ngo umvire ijambo ry'Imana rigukure aho wohewe, maze rigushyize aho ugomba kubohorerwa, rigukure aho waburi ijambo kugira ngo rigushyize aho ugomba gutora ijambo ryawe. Nshuti mukundwa, ni igihe cyawe cyo kubohoka. Satani abyanga cyangwa abyemera, nawe nawubwira ngo ni igihe cyawe cyo kubohoka. Satani ashobora kuba yaramanuye ibyawe demisezi, aramanura ibyawe demiredi seti, aramanura ibyawe demiredi zwiti, ariko nagomba nakubwire ngo ni igihe cyawe cyo gusezera umwaka w'amaganya, ni igihe cyawe cyo gusezera umwaka w'ibibazo, ni igihe cyawe cyo gusezera umwaka w'ibyaha. Hari ibyaha byakwizingiriye kakazana, warabyihanyereza bigakomeza kugaruka, ariko wajya kubwira ngo ni igihe cyawe cyongera ngo bitandukanye n'ibyo. Haleluya! Reka twinjire mu ijambo ry'Imana. Nshuti mukundwa, uri kuranyumviriza ijambo ry'Imana ry'uno munsi. Ijambo ry'Imana ryerekana mu gitabo cya Yohana igice n'icya 11 umurongo wa 43. Turasoma mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Ijambo ry'umutwe riravuga ngo Yesu azura Lazaro. Aha nyine hari izina rya Lazaro, ucuhashyira izina ryawe, ati Yesu anzura. Sinzi ibyo wari uhambwemo, sinzi ibyo wari warapfiriyemo, kuko umuntu azuka n'uwa yapfuye, ariko ngo Yesu azura Lazaro. Iyi nkuru murayizi, Lazaro wari yapfuye amaze iminsi ine ari mu mva, batumye ko Yesu, ariko Yesu ngo ateba kuhashika, ariko si uko Yesu yatebye kuhashika, nuko igihe cyo kitari kagire cyo gukora, ariko igihe cya Yesu kigeze ku buzima bwawe ryo gutangariza ibintu n'ibitangaza irakoreka. Impamvu kiri muri ibyo bibazo, impamvu kiri muri ibyo byaha, nuko igihe cya Yesu kitaragera, ariko ryo gutangariza ngo igihe cya Yesu cyageze, araza gukure muri ibyo, araza gukure muri ibyo bibazo, araza gukure muri ibyo byaha byase guheba, kuko nakumana kubarire hako Imana yo guhomba yopfumi guhombya. Ariko njye kukubwira ati humura, ni igihe cyawe cyo kubohoka. Umurongo wa 43 harabivuga neza, havuga gutya, untega amatwi ngo maze kuvuga maze kuva kuvuga ibyo asemerera n'ijwi rirenga ati Lazaro ngwino sohoka. Reka zubire mu uwo murongo. Amaze kuvuga ibyo asemerera n'ijwi rirenga ati Lazaro ngwino sohoka. Ngiye guhagarara ku ijambo rivuga ngo sohoka. Imana yacu ihabwe icubahiro. Sohoka, hari ibintu urimo, hari ubusambanyi bwakunaniye guheba, ariko Yesu ariko aravuga ngo ngwino sohoka, aragukeneye, kuko iki nicyo gihe cyawe, iki nicyo gihe cyawe, ariko aravuga ngo ngwino sohoka. Hariho kamere byase guheba, Yesu ariko aravuga ngo ngwino sohoka, umva, umva, hariho inziko yase gusohokamo, ariko Yesu kubera igihe cyiwe cyageze
arikaravuga inshuti mukundwa ngo ngwino usohoka umviriza hariho ubusuma bwo mwibanga bwo kwiba iriya mashyika wa nibigira cumi n'amashimwe ibyo Yesu yarabibonye yakwihanganiye kenshi arihorera kubera igihe cye kitari bwagere ariko igihe kiba cyageze ariko aravuga ngo ngwino sohoka njuti mukundwa ngwino sohoka muri ibyo wacakariyemo ngwino sohoka muri ubwo busambanyi bwawe Yesu ariko aravuga ngo ngwino sohoka muri ubwo busuma ariko aravuga ngo ngwino sohoka muri iyo nzigo ariko aravuga ngo ngwino sohoka erega aho utuye barazi kuri mama kabufunike Yesu ariko aravuga ngo ngwino sohoka erega hajya muri egirize winjiriramo barazi ko ufite inzigo ariko Yesu ariko aravuga ngo ngwino sohoka nshuti mukundwa ndiko nakubwira ngo ngwino sohoka sohoka muri ibyo urimo sohoka muri ibyo byaha Yesu ariko aravuga ngo ngwino sohoka mumviriza atanga oda kuri Lazaro ngo arangije kuvuga ibyo aravuga ngo yewe Lazaro ngwino sohoka nawe ariko arambwira ngo hari izina rya Lazaro hashyira izina ryawe Yesu ariko aravuga ngo ngwino sohoka ndi wewe nari kuvuga ngo amina umviriza ariko aravuga ngo ngwino sohoka sohoka muri ibyo biriko birakurusha sohoka muri ibyo biriko birakurwanya erega ashobora kuba atari ibyaha akaba ari ibibazo icyo kibazo urimo Yesu ariko aravuga ngo ngwino sohoka kagasuzuguro Yesu ariko aravuga ngo ngwino sohoka ya diyabeti yakumaze nk'imyaka myinshi Yesu ariko aravuga ngo sohoka va muri iyo diyabeti yategetse diyabeti ngo iveho ariko aravuga ngo ngo sohoka kandi nusohoka usohoka uri muzima kandi mvugira ngo amina nusohoka usohoka ufite igisinga nahe gisa hari igisukari cyakwizingiye ku imyaka myinshi Yesu ariko aratanga oda ariko arategeka ariko aravuga ngo sohoka yamaze gutegeka umva igisukari cyagiye ku ruhande ariko aravuga ngo sohoka kandi ugomba gusohoka uri muzima cyose bikagenda neza mvugira ngo amina kubw'ibyo rero nshuti mukundwa ntutinye Yesu yatanze itegeko ngo sohoka reka dusenge dushima Imana uce wakira igitangaza cy'Imana turaguhaye icyubahiro ubwa rino jambo ndabihekeresheje imirimo n'ibitangaza ku muntu wese abyumvise cyangwa aribyumvise ibisigaye wiheze icyubahiro ndende amashimwe ndemye intare ndemye igisubizo ku muntu wese kandi ibyo birabagiza nyine kuko turababi n'abaherezi dutegeka bigakomera kandi bigakoreka ni mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen.